nuriya yumvijwe mbona kuyamarutse nanjye ndiruka barankurikira bati ntabwo ncika ngo mbonaho yinjira mu rugo ubwo mwinjiraho mageze nsanga afite icyuma naragira ngo akinere agiye kucyitara ndagifata ntuncika mpaka bagufunze akagumya gikaraga kinkati intoki ndagikomeza mwoye giyumbe ngiye kubona mbona abashinzwe umutekano baraje ari benshi bagiye kunyambika amapingu ntabwo bikunda mpita mfata umukobwa mwizingiraho njyewe nawe muri gereza n'ibyanga ndapfira bati tuza bati humura bati n'uwaguhemukiye isi yabaye nto ni umudugudu nta munyabyaha wapfa kwihisha na wa mugore wawe mwabwegeranye batatu dore yagarutse ndamwica we mubonye amaso nturumbukamo muganga ubwo nawe yaraje atereka Graciane nubwo bibona mu bana batatu nta numwe wawurimo rero noneho umutima urasimbuka ukajya wijugunya uko nagize nya uwo mwana w'inzira y'akarengane bamugerekeho icyaha tushobora kumurakarira kaba yamubuza ubuzima. The Choice Live. Nuza akazi kawe mu gihe uri gukorera mu rugo hamwe na internet ya Mango 4G. Mango 4G, truly 4G network. Ega twigarukire kwa Graciane rero. Graciane urutugereye ukuntu yatubwiye ku bintu byuko atangira ngira ngo mu bintu by'amateatere n'ibindi hari ikintu yahuye nacyo cyo ko atari yize yuko yazamera nka Papa Savari w'uyu munsi ko yigeze gusinya amasezerano akamara imyaka 2 nta kiraba kandi bari bamwijeje uzajya bamufatira izo teatere ze utararengaho rero twe tugeze muri kiye ku ifoto yitwa Katapira nababajije nababwiye nti nimutayisaba ntayo nerekana abantu ngira ngo bashaka kubona iyo foto no kanongere nyirebe kugira ngo monese kuri ye baba we zabonaga umugozi gasibona umva ko nzabyara umwana utuje ataba ari uwanjye abyara umwana utarimbwa mu gihe wenda sebu bategereje ko abantu batubwira ibyo foto bakugurishaga icyo rwembe cyangwa icupa cyajya ariko nakundaga noza skin head sinzi impamvu ariko bararya neza ngo agasatsi kanyororoke ubona hariho ubuze karanyororotse ubu karanyororotse harimo n'amawevu zikabimo n'amawevu hose mbere twari udukara tugiye tuzingazinze duhana imyanya duhana imyanya ntubabaga wayibara hari kukara aho bita kukara urahazi mana yanjye none se iyi foto barashaka cyane ntabwo bayishaka iyi foto niba batayishaka bambire nyihorere niba atayisaba ndayihorera bandikira batitwoherereza ngo yitwoherereze ngo niba atayisaba bayihorere ntabwo bayisabye se ndabona barimo barandika n'ubu bati muduhe iyo foto mwuka byara mwatitwereka mugiye hari umuntu uvuzemo akantu gatangaje akantu wakabonye bukihoreye igihe cyako kiragera wakabitse nawe komba ndiryiso cyane sewe nawe wasanga arimo arakareba ntabwo uzi ibintu bibaye bo yaba ifoto murayishaka cyangwa ntabwo murashaka twagiye ndikumva ntabwo uwa mbere ati ifoto muyitwereke undi ati ibiganiro byanyu sawa urakoze cyane undi ati yitwereke undi ati peke Katapira niba yitwereke cyane undi ati mumbarize sebu undi ati yizana iyo foto undi ati Katapira niba yitwereke kabisa undi ati iyo foto muyitwereke kugira imana ndabona message zizamuka zatangiye kuza wakintuwe muri ndabidu iyo foto barira mubanze muyisabe nimutayisaba ntago nyerekana ariko ni ifoto mubwiza ukuri no bwa mbere mbonye umuntu yikoreye ikibuga cy'indege iyo foto atahubwo mwatinze mudusunikire Katapira ati yo nkweto abandi bazita land shoes ni Faustin se wayibonye Faustin ubundi ragwita yari size kangaye ati mwoka kabiri nambara karindwi ese wari wayiguze umbuza ayikira rese baguzayikuriramo bana umuntu no kwiteganyiriza
wabyize neza ko Okay. ya nkweto ishaka kuba yaramaze nk'imyaka 5. Boss iyo foto yizere ndabona abantu benshi bakomeza kuyisaba. Ni ifoto ya Graciane. ni amateka icyo gihe his excellence yabasuye. Oya inkweto ntabwo iri kugaragara. Inkweto ntabwo iri kugaragara Barakuraho band. oya barahari ukuntu bakazuminga bakakigiza hejuru. Aba bahungu babyize neza bo ku isibo. Isibo niyo televiziyo ya mbere ifite abatekinisiye babyize neza. Bamaze igihe kinini muri kaminuza. Umva hari abantu bakora ibintu ngo ni tara kugira ngo babyemere ko babyize. Nibona ninamenye ko batabyize. No kubutekereje ko yabananira ni ikibazo. Ubu nahita nirukanwa. No kubutekereje ko yabananira ni ikibazo. Niyo mpamvu nanjye mbise nsaba imbabazi kuko bahita bananyirukana kuba mbitekereje byonyine. Ndakubwiye ngo n'ikimenyemenye ukuntu babyize ariko neza. bambwira Uzagereranya ifoto yawe uri mu kiganiro no mu buzima busanzwe. Ako kantu mbakizemo niko kabi. Dore amashuri y'iki cyakora ya Graciane. Sinakubwiye n'abasaza. iriya nkweto irahindutse Peter. Oya ntabwo yahinduka iriya. Uri wambayemo n'ipantaro se buriya. Y'umukara. Oya uriya no Hano umukinnyi turi kubona. ahubwo reba ngo umwitero kubera ubugufi waragendaga ukagera hasi uburyo tubona no ku mutwe ukuntu hari hameze. Bagende banayizamura gake gake. Bakazamura gake gake. Baka tugeze ku mutwe. Abatipe Niyo mugiye kumwirirwa noneho kuntu Graciane. Nubwo uvuze ako gahingo k'inyuma ze kari iki? Tangira ujye guterana n'impamo y'Imana. Ako gahingo k'inyuma kari agake. hari ukuntu mbere iyo twabaga turimo kuvuga imivugo wabaga ufite mushiki wawe cyangwa umukobwa uguhagaze impande ugenda yakira urupapuro urangije kuvuga cyari icyo gihe ndabyibuka. Mureke Graciane yiyogosheshaga. ariko uriya muntu ashaka kubona ntabwo agaragara ariko hari igihe ushyiraho umuntu atabiguhereye uburenganzira. Niyo mpamvu nashyizeho turiya tuntu hatagira uvuga ati wagiye kudushyira hariya. Mbega urwego urabona ko ari njye nyine Graciane ushima Imana pe. mbega urwego byishimiye mu busa hariya ntari mpagaze uzi ngo wapfa kuhahagarara. arewe hari habayeho ibintu bikomeye kugira ngo utoranye. byarabaye uruzinduko bararusubika turongera nyuma sinahita nkomerezaho nk'uwari watoranyijwe mbere. Murongera bati murongera mbishya no nkuko nabikubwiraga. ubwo mwari mwatangiye muri nk'abantu bangana iki? Twari benshi ariko njye icyo gihe nkuko nabikubwiraga si uko ari njye wari umuhanga cyane cyane mu mivugo. burya kwirata cyane ugakabya ntabwo ari byiza nabyo. harimo abantu b'abahanga bazi n'ikinyarwanda tuvuze icyo umuvugo ari cyo. ndavuga nka Dani Vumbi umuririmbyi burya nawe waramugaritse icyo gihe. oya ntabwo twagarikanaga. oya mu by'imivugo ariko nawe waramuhigitse. bampisemo umuntu wari uje ndi mushya buriya nari ndi muri EPRM kandi we yari arimo arangiza. urumva nari ndimo sobanura impamvu bampisemo icyo gihe. yego mu mivugo narakoraga neza ariko noneho no kuba ndi muto cyane ariko nkarusha abantu benshi ikintu cyitwa gusohora ijwi rokase kandi nkakora mu kinyarwanda kiryoshye ariko cyumvikana cya rubanda. ariko tuvuge nka Dani Vumbi tuvuge nk'umusaza mwita umusaza kuko ndamwubaha mu bintu byose byabayeho. witwa Ruferedi Twahirwa yari Nyaruguru hariya iwabo ni ku basizi hari ikiruri. harimo undi twakundaga guhimba Jyaruru. bari abantu bavuga imivugo kabisa nanjye turimo kurushanwa nkavuga ni wabo. noneho nanjye najyo bakambwira bati bana noneho nabandi kwigendera gutyo rero urimo kubona nyine icyo gice kirimo guhita aho ngaho agatanzira abantu bamwe bakavuga bati uyu mwana ni ishyano azavamo iki. ni nako bakundaga kunyita ngo uzavamo ikintu washyano. ni nuko mpitamo mpitwamo rero kabiri cyangwa ntoramo ugira ute
bampitamo bakugiriye nabi ko ugira kabiri Hey. ugira kabiri ugira ute uhi bampitamo ubwo bakujyanye nko mu bubiko ariko bw'imivugo yawe bakakubwira bati dutoranyirizemo wowe wita ibihe byose waba ari uwe w'ibihe byose kuri wowe burya ibihe byose ukunda cyane kuruta indi wenda twe kuvuga ko uzahoraho tuvuge nk'uyu nguyu uri ahangaha nta n'undi wawusumba kubera Uzi- eh? kubera iki nuko uyu muvugo nawuvuze ku munsi gusa wabyita ngo iki reka turebe uriya muntu ubona umeze kuriya Nyakuri. ukiza muri kaminuza uri kuvuga iyo poeme imbere ya his excellence wayirangiza akavuga ati mubwire uriya mwana aze andamutse oya nuko yaraguhamagaye gukora mu biganza by'umubyeyi mukuru ansabira sebo ni uko covid yaje Agusabira, ubushobozi. agusabira? ansabira urumva hariya ntabwo twakoraga turushanwa twari abanyeshuri nyine. Yego, yego. Icyo nicyo kiranga abanyeshuri si ugukorera amafaranga ansabira honorable mudidati muze kumuha agafanta ni ukuri ndavuga ni rero ubu birabaye noneho rero reba ukuntu ishaba ibaho nyuma yaho umwaka umwe nyuma yaho naje kubona itangazo habura iminsi ibiri ngo twibuke ku nshuro ya 10 jenoside nanone yakorewe abatutsi igihe hazaga abaperezida benshi habura iminsi ibiri nkora undi muvugo nabwo bantoranya ko ari njye ugomba kuvuga hariya kuri stade ntabwo nyine njya mbona amafoto yaho sinari nzi no kwifotoza icyo gihe uzi ko amafaranga icyo gihe nagiye kuyafata kutamenyera i Kigali hariya kuri banki yabaga mu mujyi hariya hafi y'ingagi nkajyana ikote nkavuga nibatayanyiba noneho nkaza nkayararana ubusa nyaryamanye buracya njya kuyabitsa kuri iyi seti bwa bwa mbere nari mfunguye konte wowe waraye ngora na telefone icyo gihe 2004 ifite akantu k'agashinge ziko abantu bazaga kuntira cyangwa bareba bikora bite kubwo wamwigira ibi ariko uziko seburi koko ntaga twitsuka ibaze nk'icyo gihe none uyu ari kuvuga ubwo njye natwitse mu murenge kuva 1995 utwika mu murenge mu murenge noneho nza kugera mu karere 96 nza kugera noneho ku rwego rw'intara 98 no mu 99 noneho rero nari ndi mu gutwika mu rwego imivugo yawe itsinde na theatre one man show mu bumwe n'ubwiyunge ariko hari ikintu wenda ngira ngo adukubitireho gato kuri uriya muvugo avugiye ari muri kiye ntabwo nawibuka oya rwose kuryo arya babyita ngo iki igika ntabwo none se nyuma y'uriya muvugo habe n'umukarago nshobora kuba naravuze oya umukarago ntabwo nawubura cyane cyane uriya muvugo icyo gihe abarimu basabaga umushahara hari ibintu bigezweho ngo mbura umugabo mbure n'umwarimu babyise inyito ngo mbura umugabo mbure n'umwarimu ariko uwamenya ubwenge yagira umugabo akagira uw'umwarimu atanagira aho yigisha hari 2003 atanagira aho yigisha akigisha urugo rwe n'umuryango hari ishyano koko nyuma yaho Gashyantare rimwe ribicane rya kasha amakokero ribi nyinshi cyane nyinshi naravuze ubwo hariya habaho igikorwa cyo gutangiza kubaka amashuri ari hariya twitaga ikanana amaze kuzura naho bantoranya uvuga hari hakibaho centre culturel mu mujyi ndarushanwa mu zitwaga profame twese hamwe ndarushanwa mu bumwe n'ubwiyunge nararushanyijwe kugeza ubwo ajya guhinduka amarushanwa ubu nawe wabaye competition wabaye amarushanwa bigera ubwo mba amarushanwa noneho bageze baravuga bati dukurikije ukuntu uyu muntu inshuro yarushanwa ajya kosora amarushanwa none niko ubuzima bwazamutse ntangira gukorana n'ikigo cya Fawe Rwanda atari ishuri umuryango wa Fawe Rwanda mu gutoza abana gutoza abana ubuhanzi mu byitwa tuseme imyaka igera kuva icyo gihe 2003 kugeza muri 2015 ni ukuvuga ngo muri uru Rwanda ariko ngo umushahara wari intica ntikiza
muri fawe icyo gihe wigisha abo bana njye ntago nigishaga wigisha abo bana nigisha kandi nabwo wari wazamutse ko natangiye kwigisha ari 55 ku muri sansiye bakagukubitana ka prime ka 30 ni 80 muri 2007 ntago ari make bijya kugera 2010 twari tugeze ku 130. uwo yari umuntu urangije kaminuza wo muri yego wari muri sansiye 80. navugaga aho wigishaga abo bana ubuhanzi ntabwo navugaga oya vawe nawe ntabwo byari ntica nikiza nakoraga weekend birumvikana kuko nabaga nagiye gutoza ibyo ngibyo imivugo uyikora gute nibiki uheraho ibyivugo nibiki uheraho amazina y'inka nibiki uheraho nibiki uheraho muri théâtre ese ni yihe nzira ukora iyo urimo gukora ubuhanzi cyane cyane ibyo twita théâtre de développement cyangwa igihangano cyose kigamije iterambere urabanza ukareba ikibazo ukareba kabitera root causes hanyuma ukareba ingaruka cyagira izo za effects ugashaka solutions warangiza ugahimba nibwo tubona abakinnyi bari buzemo ukoresheje abo twita responsible person byari technique iyo byabaye technique rero ntago amafaranga aba make ntago byo wageze nko muri 300 yawe muri weekend oya nyine ubwo uhuje ukwezi kose oya ndibuka ntangira nakoreraga 50 ku munsi iminsi 3 ubwo si ry'itanu nkataha ngajya gukora akazi kanjye kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu ariko akaba ari akukwezi ku ruhande guhemba 80 gitaha cyangwa nyuma y'ibindi byumweru bibiri cyari ikiraka wakoraga weekend ariko nasinyiye kontra ariko nkora weekend ntabwo rero yari make mu by'ukuri ni nayo yamfashije buri abantu benshi ntabwo bamenyaho nakuye noneho ubushobozi bwo gukora ibindi bihangano byinshi bigasohoka ari byinshi imivugo ibyivuga ibintu byinshi nayo ngayo nagenda ndibuka noneho kuntu uyu mugabo ari determine sebo twarabarambye atumungiye kwiga gitari akajya kuri stade urabyibuka wo buri genge kuri stade nkamusangayo yicaye hariya kwa Miyigosho ese wayize iminsi ngahe gitari ize nk'imyaka 2 ariko buri mugoroba cyacyo oya buri mugoroba ntago nabonekaga kubera ko hari igihe nabaga nagiye gukina nyine ubundi nagiye ku kazi ariko kenshi nkananyurayo kuko nari nuye Kimironko hariya kwa Rwahama niyo ntari bwigero nkanyurayo nkareba uko abandi babikubita sinakoreho nkitahira ariko narahanyuraga ugira ikivugo cyawe njyewe ikivugo se narwanye nicyabarwanye se n'abana bato bajyaga badusaba kwivuga tukagira uti se uri koko ni se kavuga bati rwose icyo nagihimba nkakibona ariko si ibigwi n'ibirindiro nabikurahe uvuze ikivugo nyacyo ni ibigwi ni ibirindiro ibigwi rero ni ababisha wishe mu gihe wabaga urwanira igihugu cyangwa se abawe warwanyeho ibyo ni ibigwi ibirindiro naho byabereye ubu njya kubashya ngo nanjye ngo kuri Karachinikove ngo ahangaha ngo ariko nanjye njya numva nka bajire sentore bivuga bati inge ntuze ibi nanjye ibyo nibyo nakubwiraga ngo nabihimba kadukubitemo kamwe ariko twumva urashaka se ko ngihimba ubu ngubu ntabwo tugira se oya ntacyo nakwirwangira kuko wahita ugihimbira nta bigwi n'ibirindiro mfite bijyanye n'ikivugo nyirizina ariko icyo kukivuga ngo ndi nduyu sindise nkongeraho ni nahabaye intwari nganiriza nyine ndi Garasiane nahabaye intwari muri The Choice nganiriza abantu baraseka ababyeyi barahimbarwa abambona banyita inyamibwa ni nanjye mureke mbarute ndi rusumba mitwe bati mbese kuri muto nisindi muto ndakagabo ndi bushari bati ngwiki ni n'intare y'umugara igituza cye n'umunihiro indingwa yaka n'ikindi kirenze n'inge mugabo Imana yarebye ikavuga iti wa mugabo wihereye amazamu mu kanwa njyanira numvaga biryoshye ko numvaga uri bukibagirwa nari kuba numvaga biryoshye urumva rero icyo ni ikivugo nyine kigezweho ariko nabyo bigezweho kugira ibyo uhiga mu bandi wakoze iki cyiza ugikora ute nuko ariko
nitujya muri bya bindi nyabami noneho ibyivugo biraza kushaka ibigwi bishake n'ibirindiro Ego rata. ubwo rero ibyo mvuze ni mu buvanganzo bwa rubanda n'abaye rubanda mbese bimwe tuvuga ngo nagiye ku rusenge ibitugu ndabitigisa usanga imyamenda biriya babyita iby'abana Ari iminsi imwe cy'imbeba hanutse ku rusenge uguye iti kometa nayo hari n'utundi twanyu ngo natabutse gutya ndatabuka ngo umukobwa abonye ngo urakangira kumva iryo rari umuntu ahorana ariko rata se abanyarwanda bashobora kuba baragize irari rya kabutindi kuva kera ntabwo ari bose ariko ubwo sirene ni wowe kandi mu muco birimo mu muco tubisangamo ahantu henshi cyane ariko ntago nzi impamvu ngira ngo babaga hari barimo urumva hari sinzi ukuntu ibintu bimeze noneho narindi gusoma igitabo abantu batumye nsoma igitabo nongera ngisubiramo nza gusanga nyine mu mico ibintu byinshi byakurikirwaga n'icyo gikorwa iryo joro icyo gikorwa mwavuye gushyingira ababyeyi bakiriye umwishywa icyo gikorwa mwarapfushije murirabura murera hanyuma icyo gikorwa mwakiriye umwana yagize gute umubyeyi avuye ku kiriri n'ibiki icyo gikorwa umwana yameze amenyo wa mugani nubwo ukareye iminsi mikuru n'umubano mu muryango kumva ko uwo munsi uzawutegereza nyine hari ukuntu bizagenda neza wa mugani bwo kuriya uramwumvisha ariko ati ako kantu utambitsemo niko kabi ni kabi we wari ari hafi yo kuvuga ati nyokwe urakiza ako kantu nyokwandororo kandi ubu ngubu ibaza aka kantu ari bubwire abantu ngo amukinyaruke ntabwo icyo kintu waba ukinyaruke hano kapita uraba wabisimburira ngo harahire adashya ntabwo ako kantu waba ukazi ka nyokwe cyangwa ngo nyoko uvuge ngo ni uw'inyamirambo ngo ni uw'inyarugenge ariko se sebu muba no kutubeshya njyewe nicyo ntabeshyaho ni imyaka ariko i Kigali hahoze amaterime ntabwo ikinyarwanda cyavugwaga hose hamwe nk'uko kera kwa Rubangura hari ishyamba borora hari urutoki hari n'iki kuko hatavugaga ikinyarwanda cya kera si wowe abo iyo generasiyo yavuyeho si wowe ubwo ni ukuvuga abo urimo kuvuga babaga i Nyarugenge bavugaga ikinyarwanda nyacyo sibyo abo bo kwa Ngango hariya nyiririya soko n'abahungu be sibyo bavugaga nyine icyo kinyarwanda bashobora no kuba bari bakizi cyane binarenze urugero ariko si baba ngaba twicaye aha ngaha iyo generasiyo yashizeho turi kuvuga rero umuntu wabuze ako kantu ngo nyokwe n'iki muri iyi generasiyo yacu ntabwo ari uw'inyarugenge kuri yo ntego gutabura kure cyane oya byo ni kure nkomokeyo kure rwose uzi ko ahatekereje nawe ko tukabona agiye kure ni ikibazo muvandi ariko ni heza ni heza cyane ubona se kureho umuntu habaho se ikizi kureho umuntu ntihabaho habaho ikizi kureho umuntu ntihabaho kereka mu nda mu nda niho kure naho uvuka ntihaba kure aho uvuka ntihaba habi ubimenya iyo wagiye ahandi urahakumbura byanze ibyo nibyo biri muvuga nibyo cyane rwose nibyo kabisa ngira ngo turimo turagenda tunagana no ku musozo w'ikiganiro twagiranaga na Sebu nubwo ndi kubona abantu benshi bakomeza kugenda batwandikira bavuga bati umugabo nyamuneka ntimuze kumurekura turacyamukumbuye cyane ndagira ngo tujye tugira urwenya turagire gute ariko tunaganire no ku bintu bimwe na bimwe kare wigeze kutubwira ikinyarwanda cyiza cyinshi
ndanavuga ntari kuba ikiganiro wa mugani cya Seburikoko na Honorable Bampora iki cyaba kimeze gute. Impamvu aka kanya mbigarutseho nuko ari umwe mu bantu twize kwicarana hano tuganira tubwira ku iterambere ry'umwuga mukora ujyanye n'ubuhanzi by'umwihariko muri sinema, cyane ko nawe yigeze kuwukora, ariko byagorana cyane kugira ibyo akemura ataganirije abawukora. Nkamwe mwicaye mukaganira ibyubaka uyu mwuga mukora, musanga ari ibiki bikiburamo, intambwe zikeneye guterwa, ibigorana biba ari ibihe, kugira ngo uzicare wa mugani wa Seburikoko cyangwa wa Gracian watsindaga amarushanwa n'ubundi akomeze agere ku nzozi yahoze yifuza kuva kera. Ubanje kuvuga ikiganiro naba twicaranye mbona nkubone se ntago cyaryoha, kubera yuko urumva we n'umuyobozi cyane cyane yagenda areba ku ngingo nuko zikurikirana hariya nyine, uko ikintu gica hamwe kigaca ahandi. Nanjye nkicara hano noneho nk'umuntu wize, umuntu wize hari uko yakira abayobozi, nta gushyanuka ntubwanuka, hari ibyo utamubaza nawe uhita wumva nyine abivuze. Nticyaryoha rero nka kera tugihurira mu ngamba, ntago cyaryoha, ariko nanone cyaba kirimo ibitekerezo bihambaye. Uko wari ubivuze rero tujya twicara nyine nk'uko bivuze, haba muri uyu mwuga wacu wa sinema, ubundi buri mwaka twajyaga tugira inama duhuriramo n'ubuyobozi, cyane cyane yateguwe na minisiteri zibishinzwe, ariko cyane cyane harimo RDB ifite ingamba zo guteza ubuhanzi imbere. Noneho tugasesengura ibibazo bihari nuko byakemuka, hakaba haje n'abandi baturutse ahandi batubwira wabo uko byagiye bigenda. Se Nigeria ko babustinze bakaba bageza aha, byagenze bite mu Buhinde, byagenze bite muri Amerika, ho bigenda bite. Ibyo byose tukabihuza nyine, tukagira n'ibyo twemeza n'inzira batwereka, natwe tubona amashuri arimo gushingwa atari fomo cyane, ari nko kuvuga ngo ni iki, ni ukwihugura, ariko hateganywa no gushinga amashuri noneho y'umwuga, nabyo biteganywa, hateganywa gushyirwaho ikigo giteza imbere noneho ubuhanzi cya innovation hariya muri IPRC, ariko harimo no gushyigikirana ya mashuri yandi abikora nko guhugura, nko guforoma. Ibyo byose tukabiganira, tugatanga natwe ibitekerezo. Rero twarabivugaga mu minsi ishize, niba nyine narabayeho nkaza kuba tuvuge umusizi cyangwa se umwisi cyangwa se nkabaho umuhimbyi w'imivugo n'ibyivugo, nuko akenshi nabonaga amarushanwa njyamo kandi nkiri hasi, ariko icyo gice cyaje gusa naho kizimiye. Nubone ya marushanwa mu mashuri ajyana n'ibyo bintu by'ubuhanzi, ku buryo atari ukuvuga ngo habaye iki, ariko bakarushanwa, abantu bakazamukira muri urwo rwego. Usanga bisa naho byabaye bidindiyeho gatoya. Ibyo rero nanone tukifuza ko byakongera bigasubiraho. Ikindi twavuga se ni iki, ishoramari rishobora gushora muri ibyo bikorwa. Irya mbere ni leta nyine, nk'uko ibindi bihugu tubivuga, bagerageje kureba abakora ibikoresho bikaza bihendutse, hanyuma n'inkunga zikaboneka, cyane cyane ku barushije abandi. Abarushije abandi leta ikabafasha, nabyo byaratangiye rero, ngira ngo byaratangiye kandi bizakomeza. Nabibonye hari minisiteri zihuriza hamwe zigafatanya na Art Rwanda ubuhanzi, noneho bakagira abo bazamura, bakabakorera n'amahugurwa, bagakora incubation, barangiza noneho bakanagraduating, tukareba koko niba bya bintu birimo. Abo bantu rero ko bagenda bahura, ab'umuziki bakajya hariya ku Nyundo bakiga, abandi bafite ubundi buhanzi bakajya hariya, abafite ubusizi bakajya hariya, abandika bakajya hariya. Uko bagenda bazamuka baba professionnel, kenshi niko ibintu bishobora gutera imbere. Ku kintu cya mbere giteza ibintu imbere ni ubumenyi, nyuma rero hakaza ishoramari nyine, amafaranga. Ubwo bumenyi nuko bya bindi nkora mbona umpugura, noneho nyuma hakazamo n'iki, no gushoramo imari.
Papa Sava urayitangiye urayikoze irakunzwe na n'ubu ngubu uracyayikora tujya tubona hari ukuntu nka filimiza ese bikoko byayibayeho wenda kimwe bigarukeho cyane mu misi ya rwose ikize ikaba ifite imbaraga nyinshi koko abantu bose baca bumva ka kantu gatangira ngo Papa Sava ukikarekura cyangwa se isaha yayiciraho kuri televiziyo kabona nyine ko abantu bashaka bayishaka cyane biterwa n'iki cyangwa se n'iki gihura na filime kugira ngo ize mu minsi mike indi itiza iyikureho cyangwa se filime ze ikomeze irebwe mpaka ntishatinge down. hari ibintu byinshi bibitera. Ikintu cya mbere kiyitera ni uko yanditse ite mbese ni ibiki urimo kugeza ku bantu abarimo kubireba abenshi bari kubona ari hahandi Peter yavuye ati turiya tuntu naratubonaga. Abantu benshi bakunda ibyo bintu biza ariko bikagira icyo bibigisha cyangwa icyo bibibutsa. Uko uyandika rero ukagenda uvangamo utwo tuntu ni kimwe. Umwimerere ugashaka umwimerere ariko waba ufite abantu bawukuziho ntuhite ushiturwa nisha zitamba ngo nawe uhite ujyayo. Icyo kintu nacyo bakajya bavuga nge ndisha gutya bimeze gutya. Icyo ni ikindi rero biterwa n'abantu bawe noneho niba nabo badahinduka kuko nanjye mpindutse bankurikiraga ariko nyuma bakumva ndi wa muntu urimo kurwana mu nzira aho nciye hose nibye nagize gute. Icyo gihe nyine uwihutaga ajya kukureba avuga muri kureba wa mujura ntabwo asubirayo. Ibyo nabyo biragira kumenya aho ingufu nkeya zawe ziri ukahima abantu. Ibyo bituma igihangano ibyo bintu bitatu nkubwiye umwimerere wacyo kudashidukira ibyaje mu bandi ngo nawe abari byo ukurikira no kureba intege nke zawe ufite ukazimpa abantu. Bantu bati buri kuvuga ngo ibishego mu miziki atariko buriya nuko mutazi muri filime ko ariho ubwo byuzuye filime nyinshi ziri kuza ubuzuzuyemo ibishego. Icyo kintu nawe urakibona Papa Sava? Yego hari iziza birimo cyane cyane izo tubona zica ku mbuga nkoranyambaga ngo binakabije cyane rwose. Ariko abo naba nibyo nakubwiraga ukaba wafashe uwo mwanya nyine wo gukurikira ibije ukagira ngo nibyo biri bugufashe. Ko bivuga se ko bitwika cyangwa se gubikora? Nubwo binabikinakora ubu ngo abantu barabihaza. Uzabikurikira ubirebe barabihaza. Ni ibintu biza bigahitaho n'umuriro w'amashara bigahita ariko wa muntu agakomeza kujya kwirebera cya kintu yashakaga. Niyo mpamvu ubishego bishobora no kubaho ariko biri artistic. Sinzi niba urimo kubyumva birahangitse. Nanjye ibishego hano nabivuga ariko nturi bubimenye. Nimvuga ngo inturusu yanjye yaragwingiye ukuvuga sinabaza mu rubaho kandi abakeneye intebe bararushaka. Ndi umugabaha nese mbigire kandi turi kuganira ku kibazo cyo kubaka urugo mu miryango. Wumvisemo iki nibyo si wanjye nta kigenda no kurara turwana buri genda ajya kuvoma mu butayu naracukuye byaranze. Ese wumvishemo iki? Is it artistic? Hari ubuhanzi ariko hari ukuvuga ngo ndabizanye ibyo mvuze ndimo no kubyerekana byo mukabikorera rimwe ukabyita ko wabijimije warangiza kandi ukanagira gute ukanabyerekana babireba rimwe ukanduka kujya cyari ko kabi wowe none se ukaza urimo gukora urimo kubonamo nk'ijambo ryitwa gushwandarika gushwandarika inganzo yizanye ibintu byo gushwandarika inganzo warashwandaritse hano ukazana gushwandarika inganzo abantu bakakurunguruka ntabwo bitinda bakubwira ngo bumva nabonye si byose kandi byinshi biba byaturutse ku badushutse byatwitse ugakurikira ariko ntibabireba kabiri cyangwa ukaza gusanga usigaye uho bakeye bakageraho bakagufata nka barora ubanjirijwe na hene turiya ni hene barore. Ariko byo noneho hari amafoto bashyira ku mafilime ndeba nkavuga ni mana we kuko ubu ko habwiye nka Melody ngo yakoze indirimbo imenyesha iyi filime bayibonye nkabona biteye ubwoba cyane. Ariko abo nge ntago ari bo banashishikaza
kuko buriya reka nkubwize ukuri sinageze hano murimo kuvuga ngo abahanzi babaho bakageraho bakazima bakavuga bati imana iba yagutwaye mu bindi nyine muri terime y'ubuhanzi uba wazimye ariko bene ibyo bintu nibyo bizima mbere y'ibindi nibyo rwose ubu uzabaho aho uri ahangaha ukurikirane igihangano cyakozwe n'umuhanzi uyu simuvuze kubera ubwenge burimo hari ikindi uzumva umunsi umwe birangire ugikunda ukibyina ugitakarwa ariko nyuma y'imyaka 5 nta muntu mbese ko biba biri hanze ntacyo wakwibazamo waba uguma kugishaka iki warabibonye generasiyo bikagumya bikurikirana ibyo biba ari ibintu byumvikana. Reka wenda dusome ibibazo by'abantu batwandikiye message nyinshi sinzi ko twanazimwe twabirengagiza ariko turajya nasoma zingahe turajya tugerageza dufatemo zimwe na zimwe nk'ingo yati mutubarize uko yaje gukina muri filime hamwe na Kanyombya byagenze gute kugira ngo ukine muri filime imwe na Kanyombya? Ntabwo twigeze dukina muri filime imwe ahubwo ngewe nagiye nsa naho umusimbura ku kazi yakoraga kububoya ahantu ariko umuvandimwe Kanyombya ntabwo turahurira muri filime imwe no kuvuga ngo ndumva hariyo yakinaga yitwaga Haranira Kubaho ari umukozi w'umuboyi kwa Samusuri nyuma rero baza kwandika indi yitwa Zirara Zishya ariko isa nayo ikomejwe na babakinnyi umukozi mushyashya rero ahinduka ngi ariko Kanyombya atakirimo ariko ntabwo twigeze dukinana nyine mu gihangano kimwe. Ndumva bisobanutse. Duweri yawe yaje gukomera yawe na Ndimbati yaje gute? Uko Ndimbati wamubonye uko waje kumutoranya potential wamubonagamo? Ndimbati rero ntago twari tuziranye mu by'ukuri reka mvuge ko tutari tuziranye yego ukuri kuriho nuko hageze igihe yakinaga muri Stimade Stimade akaba ari nk'igihangano byose byari by'inyarwanda mu ishami rya Afrifame ariko bimwe byitwa iby'abanyamugi ibindi byitwa iby'abanyacyaro ntago nari muzi rero kuko kubona akanya ko kureba filime kwa gatandatu ntako nabonaga nabaga nagiye mu bukwe none aba ariko yaratarakinamo igihe kirekire baza kugira ikintu cyo kujya berekana filime hano hepfo yitwaga muri Ambassadors Park bakazereka abantu njyayo habaga ndi umuntu wigendera ncecetse ubundi abantu benshi bazi ko nceceka pe nkiyicarira nkavuga makeya boss nerakaza kandeba bitegarasiyane waje yego nyuma rero siparambira ati ariko hari umuntu ugukunda bitaraba bikundira abahanzi aramunyereka ambwira ati musati nifuza kuzakinana nawe rwose ndavuga ariko mu ntekerezo zanjye nkaba nari ndimo gutekereza igihangano kijyanye ubuse urabwumva gutera ubuse byo benshi bita gusererezanya gusererezanya ariko mugamije kwigisha ubuse nkaba hari icyo nari nakoze cyitwa ngo ubyibuhute unyambuye undi mideni ubyibuhute unyambuye niko cyitwa ubundi noneho avuga se nubundi numvaga nzagikoresha Rurinda Samusuri kuko yari amaze kuzana indagenda yikoraho gutya ariko turareshya ntago byagira impact cyane sinzi ukuntu mu mutwe natekerejemo nibuka umuntu wambwiye ati rimwe tuzakorana ndamuhamagara dukinnye koko mbona niwe muntu wabyibushya nyambuye pe ni improvizamo n'ibindi bintu aho nari nokesheje inyama nzanamo n'ibigori ariko nshaka nyine kureba niba icyo kintu tuzagikomezanya arabikora nyuma dukorana n'ikindi noneho nyuma rero nibwo muri uwo mujyo nari ndimo nandika niriya ya Papa Sava
nuko rero twakomezanyije kubyibuha biba biramukijije biba biramukijije inda ibiramukijije uyu mubyibuho wanje ntabwo kabisa ni hose ni hose wari wabona akaboko ke cyangwa intoki ndimbati ni n'umusore kabisa ni umusore turanamushuje ndimbati n'umwe mu bantu bajya bakunda gukurikira ikiganiro ubu wasanga ari gutureba yibereye mu rugo akatwandikira kuri nimero y'akazi ya televiziyo kandi afite izacu twembi akatwandikira rwose nk'abandi ati isibo tv mukomereza abantu umusaza wari umusaza kabisa iyo nkumvishe ngewe numva ibintu byinshi warabigezeho ufite ibigwi bihambaye ku buryo kuba nakubaza nti viziyo yawe ni iyihe birangora kwiyumvisha igisubizo uri bumpe watsindiye ibihembo byinshi wagiye uhagarara hari abakomeye wakoreye amafaranga hari ibintu byinshi wagezeho ni ikihe kintu wumva ushyuhiye gukora abongereza nibo bavuga ngo something that you're looking forward to do cyaba ari nk'ikihe njye rero uko mbayeho ikintu nekereje icyo ndimo gukora ubu ngubu nyine ndavuga mu gihe cyanjye iyo nabaga nkora umuvugo witwaga uwo nguwo hanyuma nkagira n'ikindi kintu ngewe ntago nkora barambabarira kuko ntago nize ibyo hano ubu tugeze muri viziyo 2050 cyangwa se wasane 2050 cyangwa se wasane ngewe ntabwo ari uko nkora ngewe intego yanjye ni iyi ngiyi sibyo kora none icyo wagombaga gukora ejo ugikore neza vuba kuko ejo sahawe ariko urebe ko kizaramba imyaka 1000 kandi utazarenza 80 nuko ngiye mbibara ntago njya mvuga ngo projet nibanje gukora ikintu ubu ngubu vuga ebana ikigihangano reka nyandike nshobora no kugeza saa 10 ntaza kumbaza ngo uryama ryari ukabyuka ryari njyama icyo niyemeje gukora uwo munsi nkikoze nabyuka nkajya hanze muri jaride nkajyanayo computer saa 11 zikansangayo ntaryamye nkaza kuryama saa 12 nkicura izindi saa 12 nta kibazo nuko ngiye mbayeho ubu rero ngewe iyo ndimo gutegura ibintu ntabwo mbitindana ni nuko mbaho turi hano sije nabonye nayanditse ko nayibonye ya Papa Sava ndi hano iyo nyibonye rero ubona dukemba akazi tayari reka turebe munasa nimwe yadukoze bakazi kumbaza ibibazo bahita numva ari sije wayibite se nkayandika muri email nkahita savinga nuko ibihangano byanjye mbibika babibonye ngibi byose babyanditseho cyo ntekereje hano so watubitemo iyi ntabwo ugenzwa na kamwe kirazira urumva nk'icyo hari ikintu ntabasha kwiyumvisha hari ikibazo unsubije ariko ubwo ntabwo kigeze aho nashakaga niba buri kintu ushaka guhita ugikora nese ubwo bimeze nk'aho nta ntumbero ufite cyangwa intumbero yanjye mba nyifite muri ako kanya impamvu rero ndimo kukubwira ngo ntabwo ngiye mvuga ngo nzagere kuri niki se ntagezeho nyine ukomeye nashaka kuramutsa naramuramukije kuba naba narakuze ndimo guhingira amafaranga yo kurya nkaba nshobora kugira abo mfasha nabo bagatera imbere nabigezeho kuba naba nyine natumirwa ukawo mvuga abantu bakanyumva noneho nkagira n'ibyo mbitse hariya bizavuga iki nabigezeho igisigaye se ni iki Oscar Awards ntizibaho Oscar abo ndimo gutoza bazabigemo ntago ngewe iyo ndimo gukora nshishikazwa n'ibihembo igihembo cyanjye nuko ikintu cyanjye kiba gitunga ariko nibyo uri igitangaza ahubwo nenge kuba nti ndi mu bantu sinzi nimba ari n'abandi bameze bityo batyumvisha ukuntu waraninze projet yari unique cyane itari isanzwe inazwe mu Rwanda ubuhanzi bwawe ukora kitwaga one man show yego ukaza gusa naho biretse ntago nabiretse nabizanye mu yindi style mbizanye mu yindi style covid birabaye iyo style nari nabizanyemo wajya guza muri auditorium rwose ukikaraga uri wenyine abantu bakumva n'ubu rero nari nabitangiye ariko nkabitangira biri mu rwego rw'amashusho abajya kuri cyano yanjye babibona
mfite none ndi kubikorera abantu ariko nabo baje bataje kureba ahubwo baje gukina ariko bakinisha ari ngewe nkaba nshobora kuba mfitemo abantu baje gukina ba extra 100 iyo nakoze 3 nakoze bwa mbere zari zirimo ba extra 100 uribuka byibuza agace kamwe mutwe wakoraga kera utarabihindura nari hari ukuntu rega nibyo nari nazanye ukarakara ugaseka nibyo nari nazanye nabyo nibyo nakoze mbere nibyo nari nazanye mbere harimo none se ndimbwa yari imwe muri ibyo ngibyo cyangwa yitwa ngo none se ndimbwa cyangwa nawe byakubaho yari inkuru ihambaye cyane y'ubuzima nkabihinduramo bikagenda bigahinduka bikagaruka duhaye urugero nawe byakubaho ni ndende ngo reka gerageze tuyigabanyeho gatoya baguhe kamera yawe rwose nimba bari kutubona kugira ngo bigende neza twagiye dore na ndimba atamaze kutwandikira ahise abirangiza uzagira amagambo kugeza ryari koko wumva kanashyizemo keza ati bosi wanjye ababahaye kuri ni bosi we umva ukuntu amufata ati rene wowe ndakwibikiye nzagusubiza umunsi twahuye gahunda yo gucinya inkoro ntabwo irarangira ngo indirangishije okay twagiye nimba mbo nari natembereye nk'uko utembera mu buryo busanzwe twavuye mu cyaro birumvikana niba warigeze kubumba ukagorora amategura ku mukuzo niko batubonaga wari warigeze guhinga ukagenda uhinga ugahingira amafaranga ugenda urya ibijumbu n'imijumberi ubikuye aho bari barahinze mbere niko bagufataga ndaza ndiga kaminuza ndayirangiza ubwo nari nsubiyeyo mfite nivo yanjye bakiyimba na bose baranyakira ariko ibirori wabonaga basangira ku gacuma no reka ndeke iby'agacuma kuko byari bifitwe n'abasaza bakuze abandi twari uturitiro kugira ngo twirinde nyine gusomana ibyo abagabo basomana ntabwo bigeze kuvuga bigeze mu gihe kiryoshye batese ko nta wundi wataramaga ubwo avuye i Kigali nimutamwishyura mwagize ngo ari buze kuririmba ntabwo ibyo byabaye birebire ngo numve yuko nakwikanyiza numvishe aringwa mu matwi sinatinda mu nga none se nawe wiriwe waramutse iyo waraye rugo twerewe twaramutse mugabo jyanana n'abandi ku rugamba dawu nuko bose baranyumva uko mbitera barizihirwa abagore beza nanone sebo n'ubuse bumva bati yo ya radiyo yagarutse iri hariya kwangarukiye nyamuneka abantu bose barashika baraza narengeye abasaba amafaranga ndayabaha ndasezera ndataha ngo ngiye kugera aho mvira mu muhanda w'igitaka ninjira muri kaburimbo nasanze umukobwa masanga umukobwa ufite ibidukikije ariko muzi benzi zifite iby'inyuma bigera kure cyane bana yanjye yari yasize hano ukabona ibintu byose bitukura ni Yesu w'i Nazareti imukira Nairobi ugera i Kigali nkubona usigiye nuko nkigira nyambona tezi imodoka nimurashaka lifti niba ari ukugera i Kigali nabo mbonye unganiriza tuvana ku muhenerezo tuza tugana i Kigali ngo tuze kugera Nyabugogo n'indakati yo ku Kinamba ati nta kibazo wiwi nkagunya mvugano uyu mwari mwiza utwo mu gatuza ndashinyitse umukondo utebeje nk'imbere y'imbundisha n'Imana Nyagasana abagabo babona ibyo ariko nta wundi mutima wo kuba nacu umugore wanjye inyuma gusa ibyari bindimo ni ukuba ndi nicaranye n'umwese ngo tuzamuke Kacyiru tugiye kugera kuri bya bitaro ubu ni ibya Gasabo numva ati Nyagasani bimwe bavuze kugenda kwirimbi ugahura na dayimoni nibyo muye nabyo nubwo ndi ku bitaro reka nkatega keya twinjira ku bitaro bakimubona bazana burankari bamwe bazana ibyo bamucomeka abandi baracomeka agenda yitigisa
nanjye mbona baza kumfata bati ngwino hano hari ibyo ugomba kubazwa. Nahubwo uko yagendaga avuga yuko namufatiye mu nzira nkamusesekamo ibisongoye, kandi Nyagasani usibye kwisekera nta handi nari nacumuye. Bati hari ibyo ubazwa, umugabo umwe amfata undi amfata aha, mbona banyambitse amapingu. Bizabakoraho ibyo bintu bisongoye. Ibyo kwisobanura biranshika, nkajya nibaza uko mu rugo bari bwumve ko nafunzwe nasomye umukobwa, ariko nta kundi byagombaga kugenda. Bampindurira umwenda, ishati nari nambaye y'umweru nuko nayo barayitwara. Umunsi w'urubanza bari bahagaze, nanjye nicaye nkabona madamu hariya ndeba ikijisho, nkagira ngo ni impiri y'inkazi ishinyitse iryinyo ngo uteremo ikirenge ize kugukocora. Bati Garasiyani urashinzwa gusoma umukobwa ku ngufu kandi waranamufashe n'intwaro jamais du tout. Bazana ishati y'umweru ngo bajye kunyereka, nsanga hano haratukura, hano hose haratukura. Nibuka ko mu nzira ubwo twagendaga ariko yanyegekagaho, nkumva biryoshye, inyama zikaba ndembo, bimwe bizutura nk'uwikoreye ishoka. Kunkatira barankatira, abatugomba kumanuka. Negera madamu, ubu rero nagiye ati ntacyo ugomba kubwira, vuba ahangaha bidatinze ugarukira mu rubanza tuburane gatanya. Twaburanye gatanya, bagiye gukata ibyo baduha. Icya kabiri cyanjye bati ntacyo utunga, wowe wateye inda umufashe ku ngufu, ubinda n'inyarwege kandi aracyari muri koma. Ngenda njya muri gereza ngo kugira ngo uhabashe bigusaba kwiyakira. Kwiyakira biranga, kurya nkadagadwa umwaka umwe, imyaka ibiri. Rimwe sinzi uko nari nicaye, mbona umugororwa nsanga atariko niwemvibera bisereke cyocu nyankaragata Frodomo ati tuza natwe twaje twigira ba marishari, ubu ngubu turi ba kaporari. Mutekerereza ibyanjye atariko ntiwihe kwigira umwere. Ntabwo sindi umwere, ndakubwiza ukuri. Ati niba uko bimeze, wowe wafashe ku ngufu, dore ga yarabyaye, bapime ADN wongere utangire urubanza. Urubanza ruraba, umugore akiza akimbona bakivuga ibyo gupima, urahumva ari Kacyiru muri forensic bati mugomba kujyayo. Ni wiwe twese tujyeyo, kuko kuri uwo munsi nta nubwo nari mfite isoko rekinasohoreyeho. Bajya kudupima, isomwa rindi ryakurikiyeho, yaba umugore wanjye ntiyigeze aza, uwandagaga kumutera inda nawe ntiyahabonetse. Bati Garasiyani uratsinze, abantu bakoma mu mashyi. Biravuga muri ntabwo ntukambaye ngende njya kugera mu rugo hahoze hitwa iwanjye, sanga hatuye abandi bahubatse amataje, hasigaye hateye inanasi bahinze ukwaho. ngo njye kubaza bati umugore wawe yaragurishije, ubu icyakubwira yariye n'indege. cyokora bavuga yuko ari mu gihugu cy'i Burayi, niba ari Suwede byaba na Suwise, kuko byose birajyana na sa. Nicyo napfiriye Garasiyani. Wanyise se Kaganda cyangwa se buri koko ni Suwise Suwede c'est comme ça. Nta wundi ngomba gushaka uwo twabyaranye batatu, akana twaravuze ko tuzatandukanywa n'urupfu, tugatandukanywa no kubeshyerwa. Ngombe mubone, shaka ibyangombwa, nari narabaye umwere, naka inkunga, dore ngo nteze indege. Ku kibuga cy'indege ari ubwa mbere mpageze, ibyangombwa sinzi uko byagiye, habe ni kotomoni. Polisi kimbona ati wowe vayo hano, barashika bati ibyangombwa ntabyo. Amasaha 24 retour direct usubira i Kigali. Ku kibuga cy'indege narebaga nk'imbwa, deportage narebaga nk'imbwa, nari umutubebe. Umaze bati wowe bite niwigira icyumbaza, ibyanjye biri Rwanda rarara mu gihuru nk'igihunyira, ndamoka nk'umusega, nariseguraga kuri Matorine. Ntugire icyumbaza, ati humura tuzabikurikirana. Niba muzabikurikirana, inzara mu nda imfashe nk'umukandara arimo arajorora. Mere zanjye kunywa amata, ankubita bitanu, manuka gatoya epfo y'ikibuga, nicara gato, bansukira mu itasi, ibyansi n'ibikihari mu kajagari.
ndimo kunywa amata ngo ndabuke gato mbona wa wundi azunguza amabuno n'umwe wavuze ko namubeshyeye ni nuriya yumva ijwi mbona akuyemo arirutse nanjye ndiruka barankurikira bati ntabwo ncika ngo mbona aho yinjira mu rugo ubwo mwinjiraho mageze nsanga afite icyuma ntaragira ngo akineye agiye kucyitara ndagifata ntinuncika mpaka bagufunze akagumya gikaraga kinkata intoki ndagikomeza mwoye giyumbi ngiye kubona mbona abashinzwe umutekano baraje ari benshi bagiye kunyambika amapingu ntabwo bikunda mpita mfata umukobwa mwizingiraho njyewe nawe muri gereza n'ibyanga ndapfiraha bati tuza bati humura bati n'uwaguhemukiye isi yabaye nto ni umudugudu nta munyabyaha wapfa kwihisha na wa mugore wawe mwabwegeranye batatu dore yagarutse ndamwica we mubonye amaso nturumbukamo muganga ubwo nawe yaraje atereka Garasiane nubwo bibona mu bana batatu nta n'umwe wawurimo rimwe noneho umutima urasimbuka ukajya wijugunya uko nagize nya uwo mwana w'inzirakarengane bamugerekeho icyaha ushobora kumurakarira akaba yamubuza ubuzima twabaye duta ababyeyi hari ugushaka indamu ndategeta numva ndategeta nikoze ku mubiri wose numva habaye amazi nkoze pfiriya numva ninyariye ngiye kugira nya mpindukiye mbona hose hari umunsi kombi zari inzozi ndavuga ni nari mfuye urabyuka urasenga kera yewe data we nyiga muri primaire nyine ntarakomera ariko natwaga gukina umupira none ugahagarara hariya impande y'ikibuga we ku nkengero ugasaba ureba aho bakina n'ibiyobo kandi uryamye ugakanguka ugasanga wahuje byakubaho urasa ndimbwa se zari inzozi nawe zari inzozi zari inzozi urisha no koko ikiganiro na Sebu ntabwo wakiganira ngo ukirangize kandi ngira ngo muri ndabi tugomba gusoreza kuri Shadibu na King James reka dusoze reka turekure Sebu abashe kugenda sinzi niba hari utubazo twa nyuma ko ntabwo ufite amateka menshi cyane ntabwo twavuga ibintu ngo tubirangize ariko hari abantu benshi bagiye banyandikira bavuga bati rwose Philip utubabarire ntaze kugenda utamubajije bya bibazo bya yego cyangwa hoya nibaza ko ari byo twasorezaho nyuma yuko tubwiye turu story y'inzozi ariko mfite akabazo kamwe konyine Seburiko urahitamo amategeko n'amabwiriza kandi ubabarire yubahirizwe sibyo ibintu ni haterwa ibintu byinshi ibigezweho uyu munsi twumva nyine ko hari byinshi biterwa ariko se ari ugutera inda no gutera ivi watera iki ndagusubirira baguhitishijemo bati ari ugutera inda no gutera ivi watera iki natera inda se hagoye iki si indasha mbese warabigerageje birakunanira ese ko ari kumitishamo ubu ntera ivi nzapfa ntabyaye cyangwa natera inda n'ivi ntiribeho rikarorera by'u Rwanda bigira uko bigenda urakoze kumbariza kakurikiragaho ati uwo mugabo Garasiane njye by'umwihariko ndamukunda cyane by'umwihariko nkunda ibihangano bye Papa Sava Sebu koko nakundaga umuhanzi Kansime wo muri Uganda ariko Sebu ubu yaramuhanaguye rwose urumva ko yadukuye ku bantu b'imahanga cyakabisa ngo ati ni danje se barakoze mwakoze kumutuzana ni byinshi cyane ntabwo twabisoza reka utwo tubazo twayego cyangwa hoya tutuvuge tudusorezeho sibyo dusoreze kuri King James nanirwa kwesheje imbaraga nyinshi biragaragara Seburiko Niyitegeka Garasiane uziko bwawe uri filime
yigeze gukundanaho n'umukinnyi wa filime, yego cyangwa hoya? wa filime oya. Niyitegeka Garasiyani kuri ubu afite fiyanse, ntawe. ni yego cyangwa hoya? oya. Niyitegeka Garasiyani ntarabengwa na rimwe mu buzima, ntarakundana oya. amategeko n'amabwiriza. Niyitegeka Garasiyani kuva yavuka ntarasomana. gusomana nande? Dusubitse yego cyangwa hoya? oya. ubwo yarasomanye. Turacyakomeza. Niyitegeka Garasiyani nta mwaka ushize asomanye, nta mwaka ushize. ni yego cyangwa hoya? nta mwaka ushize asomanye. yego. Niyitegeka Garasiyani bibaye ngombwa ko mu buzima busanzwe ashakana n'umwe mu bo bakinana, yahitamo Mama Sava aho guhitamo Fofo. oya. Niyitegeka Garasiyani yinjiza amafaranga ageze kuri miliyoni 5 ku kwezi, biterwa. oya ni yego cyangwa hoya? oya. none niba mutacamba sobanurire ubwo nyarenza ku kwezi. Nyine naye nakubwiye ni ngo ni woye. yinjiza amafaranga agera kuri miliyoni 5 ku kwezi. oya. Okay. Niyitegeka Garasiyani afite inzu yiyubakiye, oya. urarangije Byari ibyo. akanyuma kuri yego cyangwa oya? Baratubeshya. fiyanse wa Niyitegeka Garasiyani yitwa Rusi. niba atari Rusi ni Rebeka, yego cyangwa oya? nta na kimwe. Ariko ntawe afite. wamwikiza ubwe wamwashatse umuntu muri buzenguruke muze mumve. noneho ikintu turi kunsetsa ni mesaje ya Karabutoni aranditse ngo umusozo umugabo ntabwo yarangiza. Nawe yasoze umugabo kandi. noneho uzi ikintu mbakundiye muzenguruka giswa. Turatubabaje ngo ko hariya umwe ngo hariya ngo byimbitse ibikize. narasomanye kenshi kenshi cyane. ibaze ko nako kana kagarutse. ngo byimbitse ngo cyangwa ngo rero niyo yaba ari wowe ukibaza ariko gusomana ako kana tugatindeho. Ucyumva wakwisobanura. Wakoze cyane kuza mu kiganiro cyacu, twagiranye ibihe byiza cyane. ndabashimiye uburaya bwanyu kuko yego cyangwa yazanye zose zigaruka ku mibonano. reka burya umuntu abaza cyane ibyo yiga. azabona mwarimu w'amata yataguye ikinyarwanda. izi nkuru reka dusigemo Peter, sibyo? reka tuzisigemo sino nkuru dutahe, Tuzisigamo twitahire. tuzisigemo kabisa.